Uburyo bushya ntabwo bumenyerewe mu Rwanda kuko ubuzwi bisaba ko igihe ugiye kwishyura bisaba ko hagomba kuba hari imashini ugashyiramo ikarita, ariko uburyo bwo burihariye. Nk'igihe uteze umumotari ushaka kwishyura amafaranga 700, umumotari azajya kwereka agapapuro ahabwa na Ecobank maze ugafotore ibyo bita gusikana, ubundi amafaranga ahita ava kuri konti yawe ajya kuri konti y'uwo mumotari, ahita ahabwa ubutumwa bugufi ko amafaranga ayabonye. Usibye ibyo, ngo ushobora no kuzajya uhabwa izindi serivisi za Ecobank nko gufunguza konti n'ibindi ukoresheje telefone utiriwe ugera kuri banki. Gusa kugira ngo ibyo bintu ubikore ngo bisaba ko hagomba kuba hari internet, ariko nta wakwibagiza ko hasigaye hari ubujura bukabije hifashishije ikoranabuhanga rimwe na rimwe no kwiba amabanki bikazamo. None iki kibazo Ecobank yagikemuye ite? Arise Kironzo Zuru, umuyobozi wa Ecobank, aharagira ati: tunahakikishia wateja wetu, turizeza abakiriya bacu ko ubwo buryo twabushyemo amafaranga menshi kugira ngo turinde sisteme ku buryo nta muntu wakwinjiramo ngo yiba amafaranga y'umukiriya. Ni uburyo Ecobank ikoresha mu bihugu 33 muri Afurika. Niyo mpamvu twizeza abakiriya bacu ko nta mpungenge bakwiye kugira, yewe nta n'ubwoba bakwiye kugira kuko amafaranga yabo ararinzwe neza. Pesa zao zitapotea. Tubutse ko umwaka ushize Banki Nkuru y'Igihugu yatangaje ko gukoresha inoti n'ibiceri bishyashya bisimbura ibishaje bitwara byibura miliyari n'igice na miliyoni 200 buri mwaka, isaba ko hatezwa imbere uburyo bwo kwishyura cyangwa kwishyurwa hifashishijwe uburyo budasaba guhererekanya amafaranga mu ntoki, ibyo bita cashless, kugira ngo bagabanye icyo kiguzi.